Muraho, ni Eugene Frank nk'ibisanzwe. Uyu munsi tugiye kurebera uko warema imico myiza mu bana bawe. Niba ushaka kujya mu cyumba cyabo, komanga utegereze bakingure cyangwa bakubwire karibu. Ibi bizatuma bakura bazi ko kwinjira mu cyumba cy'undi muntu bikenera uruhushya rwe. Niba uvuye ku kazi cyangwa mu rugendo, basuhuze ndetse unabahobere. Ibi bizabigisha urukundo. Bana n'abaturanyi neza kandi ntukabavuge ibibi abana bumva. Bizabarinda kubana nabi nibakura. Burya ijambo ryose uvuze umwana ahita arimira akarita mu gutwi, ryaba ari ribi nawe akazarikoresha mu bibi, byaba byiza nawe akaba yarikoreshamo. Ni byiza rero kutagira ijambo ribi uvuga ku baturanyi bawe. Niba ufite ababyeyi ukabasura, jya ujyana n'abana bawe, kandi niba ubahamagaye kuri telefoni, jya uha n'abana babavugishe, bizatuma barushaho kugukunda no kukwitaho nawe numara gusaza. Icyitonderwa hano rero, nubajyana gusura sogokuru cyangwa nyogokuru, wijyana ibyo mwashajishije nk'imyenda, isafuriya, ibikombe n'ibindi. Jyana ibyiza bishyashya kugira ngo nawe nusaza abana bawe batazagufata nk'uko wafataga ababyeyi bawe. Niba ubatwaye mu modoka rero, wigenda ucuranga imiziki inyuranye, ahubwo genda ubaganiriza, unabaha inama zabafasha ahazaza cyangwa no mu gihe kizaza, zabubaka n'ikindi gihe mu buzima busanzwe. Gerageza igihe ubonye akanya ubasomere igitabo kirimo inkuru zijyanye n'imyaka yabo cyangwa se inkuru zubaka. Batoze gusoma Bibiliya cyangwa Korowani bitewe n'imyemerere. Bizabafasha gukura mu bwonko ndetse no mu mitekerereze. Ibuka kugira isuku atari uko ugiye gusa, ahubwo no mu rugo wambare ibifuze, usokoze imisatsi, woze amenyo, bizatuma bakura bazi ko isuku ari isoko y'ubuzima, bityo nabo aho bazaba bari hose bazabe barangwa n'isuku. Wibajambuza igihe cyose cyangwa ngo uhore ubereka ko bari mu makosa buri gihe. Bizatuma bakura bifitiye icyizere, nabo ntibahore bumva ko nta cyiza bakora. Ntawe udakosa, niba usanze hari aho wabarenganyije cyangwa wabakoshereje, ca bugufi ubasabe imbabazi. Bizabigisha kubaha no guca bugufi no kwiyoroshya, mu gihe nabo bazaba bakosheje, bityo nabo basabe imbabazi abo bazaba bakoshereje. Wigaya cyangwa ngo useke ibyo bakoze, n'iyo wabikora wikinira kuko birabababaza. Ubaha ibyo bagize ibanga nabo, niba ari cyo yahishe ukaba ukibonye kandi ubona nta kosa riri muri uko kugihisha, igendere, ntubereke ko wakibonye. Buri wese akenera rimwe na rimwe kugira ibye bwite bitazwi n'undi muntu uwo ari we wese. Bibubahire rero. Wikwibeshya ko bashobora kumva ikintu ubabwiye bwa mbere, kwigisha no gutanga inama bihoraho kandi bisaba kwihangana. Buri gitondo abakuze jya ubabaza icyo bumva bapanga gukora umunsi wose. Bizabafasha gukura bagira gahunda. Mu buzima kugira gahunda ni byiza. Ntukave mu rugo utabasezeye ngo unabasabire umugisha ku Mana, cyane cyane iyo ugiye mu gitondo. Bizabigisha urukundo no gusabana kandi bubahe Imana. Murakoze. Niba ukunze iki kiganiro cyacu, kora like na share, ariko wibuke no gukora subscribe. Ndabakunda cyane, cawu cawu.